Yes, reka mbasuhuze kandi mbifurize kugubwa neza. Njye ndi Emmanuel. Rero nk'ibisanzwe murabizi ko mba ngezaho rero cyangwa se mbashakira ibintu by'ubwenge. Ubu rero ni inkuru ishimishije rero ku musore Josh Ishimwe rero wakoze ubukwe rero, waraye ukoze ubukwe muri iri joro. Rero ni mu gihugu rero cy'Ubuholandi aho Josh Ishimwe yakoze ubukwe ndetse na Gloria mu birori rero byasusurukijwe na Lion Sentore. Rero ni umuramyi Joshua Ishimwe uzwi cyane mu ndirimbo zihimbaza Imana zivanzemo umudiho wa gakondo ndetse nyarwanda. Rero uyu rero yakoze ubukwe n'umukunzi we Gloria Mutoni mu birori rero byihariye byabereye mu gihugu cy'Ubuholandi ku itariki ya 21 Kamena rero 2025. Ubukwe rero bwabo bwatangiye saa 3 za mu gitondo rero, ndetse ni igikorwa cyo gusaba rero no gukwa cyabereye ahitwa Plantsoen 3 rero 49226 Lage Zwaluwe muri Netherland. Rero ni umuhango waranzwe n'umuco nyarwanda, aho umuhanzi Sentore Lion uzwi mu njyana gakondo ariwe waririmbye rero mu buryo bw'umwimerere, asusurutsa abari aho ndetse akaninjiza abageni mu birori byo kwakira rero abatumiwe byabaye nyuma ya saa 10 z'umugoroba rero wa iriya tariki ya 21 n'ijoro ryashize. Nyuma rero yo gusaba, nyuma rero yo gukwa, abageni basezeraniye imbere y'Imana saa 7 kuri Stadtkarlshein 14 4905 PG Gorinchem, aho rero naho hahurije inshuti ndetse n'imiryango baturutse imihanda yose, by'umwihariko abo mu muryango rero w'umugeni Tharcisse Ndayambaje ndetse na Alex Nsengimana rero watumiwe, abari inshuti zabo bose. Ubukwe rero bwabo bwari buherekejwe n'ijambo ry'Imana riboneka muri Zaburi ya 89 umurongo rero wa 34 rigira riti: "Sinica isezerano ryanjye, sinahindura ijambo ryavuye mu kanwa kanjye." Ryari nko gusiga umukono w'Imana ku rugendo rw'urukundo rwabo. Josh rero Ishimwe, umuririmbyi wa gospel wihariye mu njyana gakondo rero ukunze kuririmba yerekeza ku idini gatolika. Josh Ishimwe rero azwi nk'umuhanzi winjiye mu muziki afite umwihariko akomora rero ku kuba rero akora indirimbo za gospel azivanga n'injyana gakondo nyarwanda, ibintu rero byatumye mu myaka 3 ishize arushaho gukundwa cyane mu bakunzi be ndetse n'abakunzi b'umuziki wo kuramya no guhimbaza Imana. Rero yatangiye kuririmba mu mwaka w'2000 muri korali y'abana mu rusengero, nubwo rero icyo gihe atarazwi, uwo muziki rero ntiyari anawuzi, ushobora kuzaririmira cyangwa se kuzamuririmira ibikuta byinshi bimuhatse cyangwa se bituma atagera ahagera. Ati rero ibi bintu bizatuma agera ku bintu bikomeye cyane mu buzima bwe. Rero byaje kumuhindurira rero amateka. Uyu musore w'imyaka 25 kuri ubu ngubu amaze kunyura mu matsinda atandukanye y'abaramyi nka Urugero rero Music, ndetse yakoranye bya hafi n'abahanzi nka Ivan Ngenzi rero ndetse na Ren Patrick, bamufashije rero kurushaho gukura ndetse no kwisanga mu muziki gakondo nyarwanda. Mu mwaka wa 2021 rero, Ishimwe Josh yabwiye TNT ko yagize rero igitekerezo cyo guhuza indirimbo z'Imana n'injyana gakondo rero, ati abifashijwemo na Ivan Ngenzi. Yavuze ko byanatungutse rero ku buryo akunda gakondo, ndetse akumva yifuza gutanga ubutumwa bw'Imana mu mwambaro w'umuco nyarwanda. Amazina ye rero yatangiye kwamamara ubwo yashyiraga hanze indirimbo nk'Amasezerano ndetse n'izindi zamuhesheje izina ry'umuhanzi ugaragara ubusobanuro cyangwa se ugaragaza ubusobanuro mu bihangano bye. Ati rero hari igihe natekerezaga ko nzakura amafaranga yo kwishyura indirimbo ya mbere, ariko Imana yohereje abafasha, bituma rero ntangira urugendo rwanjye. Ati rero nubwo yari afite rero ubwoba nk'abandi bahanzi bose bishyura rero aya mbere, yaje kwakirwa rero neza n'abakunzi b'umuziki wa gospel mu Rwanda rero ndetse no hanze yarwo. Uyu rero Josh Ishimwe, ibirori rero by'umuco n'iyobokamana ni ubukwe rero bwa Josh ndetse na Gloria, bwari buhuje inzego ebyiri zikomeye mu buzima bwabo, iyobokamana ndetse n'umuco nyarwanda. Byari ibirori rero byuzuye urukundo, ukwemera n'ishema ry'uko rero nyir'ubwite ari umuhanzi wageze ku rwego rwo gushyigikira ibihangano bye ndetse n'urukundo rwe n'Imana, binyuze rero mu mubano n'umukunzi we Gloria Umutoni. Ni ubukwe rero bwitabiriwe n'ibyamamare bigiye bitandukanye rero hariya mu gihugu cy'Ubuholandi rero. So rero ni ubukwe bwari bushimishije cyane, aho abantu bataramiwe mu mbyino gakondo, ndetse abandi nabo bizihirwa n'ubutwe cyangwa se ubukwe bwari bumeze neza kabisa, buvanzemo n'umuco nyarwanda. Njye nari Emmanuel, iyi ni Newsline Rwanda, ndi Emmanuel kabisa. Niba utarakora subscribe, yikore kugira ngo ujye ubonera ibintu by'ubwenge ku.